Wigeze wumva imvugo ngo "Ukuri k'uyu munsi kuzahinduka ikinyoma cy'ahazaza"? Wari uzi ko bimwe mu byo wigishijwe cyangwa se mu bimwe mu byo twize twese ari ibinyoma? Kurikira ikarita isanzwe ikoreshwa yerekana imigabane nka Afurika na Amerika y'Epfo ari mitoya, nyamara ugereranyije n'ubunini bwayo mu by'ukuri. Uwakubaza mu by'ukuri uti: "Ese Amerika ya Ruguru na Afurika ikinini ni ikihe?" wavuga iki? Wifashishije ikarita ako kanya usanzwe ikoreshwa iriho umubumbe w'isi wigiye ku ishuri, ushobora kwibeshya. Ibyo ahanini wabiterwa n'uko iyo karita y'isi imaze imyaka igera kuri 450 ikoreshwa, izi nka Mercator projection, ihindura ubunini ikerekana Uburayi, Uburusiya, Amerika ya Ruguru cyangwa Greenland ari binini cyane, naho Afurika na Amerika y'Epfo bikaba bito. Iyo urebye kuri iyo karita benshi twigiyeho ku mashuri, ikerekana mu buryo bworoshye ibihugu nk'Uburusiya, Ubushinwa, umugabane w'Uburayi cyangwa se n'ikirwa cyonyine cya Greenland ari binini kurusha Afurika. Nyamara nk'icyo kirwa cya Greenland, nk'urugero, kirutwa ubunini na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubumwe bwa Afurika rero ubu ngo bugiye gusaba ko Umuryango w'Abibumbye uvugurura iyo karita, ukongera ugakora indi karita ya Mercator igasimbuzwa. Ariko nanone wakwibaza uti: "Ikarita ya Mercator ni iki?" Ni ikarita ubusanzwe yashushanyijwe mu kinyejana cya 16, mu mwaka w'1569. Yakozwe n'umuhanga mu bijyanye n'amakarita Gerardus Mercator, wakomokaga mu gace ka Flanders, akarere karimo Ububiligi bwa none. Mercator yayikoze kugira ngo ijye yifashishwa n'abakoraga ingendo za kure zo mu nyanja bagamije kugera ahantu Abanyaburayi batari bazi. Iyi ni Joli Media TV. Guma kuri uyu muyoboro kugira ngo ujye ugezwaho n'ibindi byinshi uyu muyoboro ukugezaho.